Ziragurishwa. Icyo message nyine. Shikamba nako nari. Namubwiye ko ari mu gatuza. Nyine ibyo guhera nyine reka ngupime ako wakigabura igisazi. Gisazi ubutesi. Niko ndikemere kwanga ubita. Nanjye amafaranga ndari. Binyereke. Bikore, nyine binyereke. Kanyo. Binyereke. Bikore, binyereke. Wambaye amahoro ubundi. Niba icyo kintu cyagushimishije. Muraho neza. Ko nshaka kudodesha ngaha birakunda. Ese ko wambaye ikoti mwa? Wazayize tukayigabanya mu nda. Ibyo ntabwo bitureba. Meze se? Urashaka kudodesha gute none ubu ngubu? Hano mfite akenda ka madamu. Oya. Ni aka madamu? Umva ibyo nkubwira nturi kudoda se? None se uri kunkanga kasakazi kanjye? Ndaguha serivisi nziza wumura. Ese njye sinzanye ibyanjye? Yego. Hano mfite akenda ka madamu. Nashaka kugakata gutyo nko kumukondo. Kagakatamo hano gutya. Uraharuzi? Biba byagenze ute ubundi? Gake ariko ese ko ufite amahane? Ibi ni ibiki uri kumwe? Aka ni agatore. Ariko ubundi uzi kudoda? Ndabizi cyane. Gusa ibyo nize se? Mfite na serifitika njyewe. Ntiwigira ikibazo ahubwo uzamudodere. Ahubwo usurama ngaho. Ndaguha ngaho ubwo. Ndama. Gira fast ariko ndi kugenda. Akugenda gake. None se uragira ngo udodere nabi? Ese nuko mwakira abakiriya njye ngende gake n'ibyanjye biri soma kuri aka kantu basi. Gira fast. Okay. Ariko gira gake ntunkange. Urajya umenya ko ndi n'umubyeyi wiyubashye. Nakubonye madame. Gira fast. Tugende. Okay, noneho uyu mwenda kumva akavuyo. Uyu mwenda kanumvira urampa. Nshaka kugakata gutya. Uragakatamo gutya. Ufite isizo? Ndayifite ngiye. Uragakatamo gutya. Ndaguha ngahe? Urampa 5000 gusa. Ndaguha 5000 gusa. Ndaguha 5000. Ndaguha. None se ntabwo uri kumva? Ntabwo ndi kumva. Ndaguha ngahe? Urampa 5000. Arandi nari nkurimo? Oya, none se turi guciririkanya. Nawe uransubize reka. Ndaguha inoti y'1000 fasta agira tugende. Ngende no kugenda ariko. Inoti y'1000 ko ari gusa ayo ngayo arimo n'agafu k'ubugari koko. Siko bijye gute? Nese ndi kuwahira ubugari ngiye ko nje kudodesha. Ni ariko nanone nanjye mba narashoye. Ngagira basi mpa 2. Ikora ndago. Ariko rero ndimo kupima nkabona mushobora. Reka manze ngupime sibyo? Ndebe ko ndibuze ndi bukatana hanya. Ese nge madamu twituragira. Oya, ikibazo mfite uretse nkwereke. Nyine ngwino nkwereke ndashaka gupima. Namubwiye ko ari mu gatuza. Nyine ibyo guhera nyine reka ngupime ako wakigabura igisazi. Gisazi ubutesi. Ndagira ngo upime. Urapima hanga gusa. Hano mu gatuza. Ntabwo uhagera. Ariko ufite akantu. Kugira ngo kugenda. Ntacyo. Ibiri byanjye urabifite? Urabifite? Je ntabyo ufite. Wagize tugakora ibyo dukora tukavana ko nawe duhari gutera amagambo. Ubundi kuki waje wambaye ubusa mwana? Wari uje kundobesha se? Kurobesha iki? Nanjye nagukunda. Ibuka na gato. Ira fast nyine tugiye kubikata. Nise kuyikata twabivuga. Nise wadoda gute utayikase? Kuba ugomba kuyikata hano mu gasenga. Ubundi wayikata. Adoda gute? Ubundi ibintu birangira turi mu bihe. Akunsa mvuko bangahe? None se unkorera. Urabona nakorera hano se? Nese iyi myenda nambaye ni wowe do aba n'abakiriya bose muri dore iyi ni imyenda narangije se uyibonye ariko n'ubundi ushobora kujyana amakariso ushobora kuyashyira. Ese ntabwo iyi ziragurishwa akagofero ese bayambara nk'aho iyi ni ikareso ariko uramwishyuye ntari wowe ntabwo ari ugufurika mwana kano kazi karantunze ndakubaha gira nyine kaguti nanjye nzumva n'ibyanjye kirafata sidasanga madamu noneho akiri mu rugo. Igere turebe noneho turebe warangije igere urebe hamwe washaka nabirangije. Nese gutambara mwana nese urabeshya ngo ufite umugore ngo nakiwe. Erega nibyo abagore sinjye urabona ndi umugore. Nyene yambaye ndi kugupimira. Bacambara gute? Nyina yambara nawe urebe. Nese sisutiye umugore uzanye. To bakambara gute? Kamwereke. Hagarara. Hagarara. Nawe ugire nyashi. Nawe ugirire nyashi. Sibyo? Ariko shaka umugore wamenye ashobora kuba afite amatage. Icyo ni sawa. Hano kutahadoze. Reka nze ndahita amadodo. Komereza wagira ngo ako ndi no kugenda mwana. Aka ni kakagofero. Shekambaye nako nari. Bakabonye? Noneho iyo ngofero yo ni kareso ariko nyine uyihanganire. Ni kareso? Ni iteye nk'ikareso. Niyo uri kunyambika amakareso mwana. None se si umwenda? Si wambarana na madamu wawe? Ariko tayi. Jari nawe umenya ubikora bya bintu. Okay, nta kibazo. Ngaho reka nzanodeka akantu. Shyira mu kavuro tugende. Nyishyura nyine tugende. Gira vuba vuba ngenda ariko we. Nyine zana nyishyura nyine tugende. Nyishyura. Bakodi. Bakodi. 07 Bakodi. Ndaguha nimero. Nta kode ngira. Ufite IBM? Yego nta kibazo. Gira vuba. 079 mani reka mbwire. Ubisaranga turagwanira aha ngaha. Ufite agapiki gato, ufite akanyoni gatoya. Oya, mbese. Rero tube tutambuye, sibyo? Jewe, turwane se. Turwane? Oya, ntabwo twarwana. Nta kintu. None se narwana n'umwana ahubwo se jewe. Umwana wanjye. Nta mwana urwana na se. Umwana wanjye wakira umwana. Nta mwana urwana na se. Uko bite byawe ndaho utangishije gute ngo ibyo uvuga bibaho. Nta kazi kanjye. Sibyo? Nkeneye amafaranga. Nta kazi kanjye. None ushaka iki? Nkeneye amafaranga nabona kure. Kandi twabyumvikanye 2000. Wadoze he? Ndetse ntabwo wabona. Wadoze. Uretse. Maestro ngwino. None se ntabantegera gusubira. Gutegera gute? Aho wari uri mu cyane. None se wowe urashaka wewe kumva tugiye mu buyobozi kumva tugiye mu buyobozi. Akubite byawe. Wowe dore noneho wowe mu rugo wambaye ubusa. Reba nyine kuntu ndambaye ibibazo ufite. Zana aho tugiye. Ngaho telefone ifate ubundi ngaguha. Wowe sinakwishyuye ariko ntabwo wanyishyuye. Ahubwo hano umugore wawe. Ayusi uramubona kabisa ariko bite byawe na kimwe nawe. Basi iyo nza kuba mbikora byoroshye ikintu ushaka amafaranga twavuganye amafaranga ushaka 2000 none urambesha urayobya kundi muntu nta nubwo ugeze unyereka izina ngo ngisome ubinyeretse amafaranga yanjye ntabwo biri bukunde rero kavuga gisome kumurikira nyine yegere icyo message nyine nyine yegere nyine yegere icyo message kanze nkwereke message turi kujya nyine turi kugenda nyine reka tugiye kugaga tugiye kuregana nta mahoro nyine buretse wambaye amahoro ubundi urashaka iki wambaye amahoro ukanitse nyine icyo message nyine uri kagufi ntabwo niba icyo kintu cyagushimishije ugiye kunkanga kugira ngo nkubita guteze uretse kino kintu wowe wankangisha akanya gishobora kugaragaza yuko wowe wa binyereke nibwo ndibwemere ko wankubita nanjye amafaranga ndayareka binyereke bikore nyine binyereke banyo binyereke bikore binyereke kubita ndakwereka ura uyibereye nkwereka ikintu ugiye gukorera uri kunkanga uri kunkanga ese izo ni pomade mbona ari izindi bayabuze izi pomade ntabwo nazifata no nyine cyita nkwereke telefone ndayifata kanyo oya telefone noneho tugiye telefone yawe urahitamo kumva umwenda cyangwa ino telefone amba namba wavuze ko ukeneye kwambara wavuze ko ukeneye kwambara nayo telefone ntabwo ni ntabwo nayo byose birankatera ubwoba ako bite byawe wewe nta mbaraga ufite zarwanya ugomba By Sky OG. By Sky OG. By Sky OG. Ureke nawe mwite. Genda wacibwa. Genda. Dore uko rureshya. Uzi. Ibintu by'ibitinganye nkamwe sinjya nabyo ka. Agenda ukubiri n'amaguru. Ahuye na so yasi. Akibwa we. It's the African drums rolling sharp and crisp. Groovy bassline drop bouncing with rhythm. Brights and stops cut through echoing energy. The release of a textural movement. Fiery sound impact explodes, commanding attention. Subtle November melodies dance in the background.